Icya gatatu cyo ndacibuka. Igitanga. Igiki kandi, Mana we, niki kindi bitereraga umwana ngo ni igiki hajya? Na mukara. Ahubwo uyu niwe gukubita, nta mukara uba mu Naze mbega numva bavuga ngo dore ya nka mukara. Bane ariko noneho waba inka ya mugara noneho inshuro noneho. Oya, uzi impamvu se mbivuze? Ni abantu bagira inka numvise bavuga ngo zana ya nka ya mukara, ngo mukara. Ntibaza bavuga ngo mukara cyangwa niba bavugaga gitanga. Oya, gitanga niyo mukara, nyamara na mukara Tanka ya nyamukara. Oya, iyo ukamenya tubwira aba mukara. Banza ukubiza nawe ngo ukubite. Ni wowe aho Oya. mugeza nyoko. Njyewe nijya bakubajije. Kuko nawe wabyishe. Oya, vuga ibara, amabara atatu y'inka, vuga irya gatatu. Yewe, naje ko inama ko ari n'ico gikara ko simamenya ko ari ta gikara kiba mu Bigondo bitanga. Ngo bigondo bitanga, nta bigondo na bitanga, habaho kigondo. Kigondo. Hakabaho n'igitanga n'iyo mukara mugani wawe. Oya, gukara wambwiye ko itabamo. Shyiramo irindi bara nyaryo ry'inka y'izu. Nayibuze pi pi, wanyimukira. Ntumwibutsa, ujya ntumwibutsa. Vuga cyangwa utege. Oya. Uravuga. Oya, ndavuga. Nivuge. Nyibutse we. Oya, ntumwibutse. Nyibutse ikara yewe. Oya, ntumwibutse. Hariho ubigo wavuze. Kigondo. Hariho gitanga, kigondo. Wamwibukije kindi gaje. Oya, wakwibukije kino, wakwibukije. Nagaje 30, twagiye ni gita ayi bana. Igitare nari Ubu nkizi. Zose byagiye gute, byari byavuye mu mutwe. Ngaho. Twabajije aho none ndakubaza, ngiye kubaza kimwe caha Nairobi. Ese igihe babaga umugeni Banza reke kubaza, gitanga n'ibara risa gute? Igitanga nk'iriya ntebe. Oya, ni iriya ntebe se ko barayibona? Vuga ibara wowe nyine ubwira abantu igitanga irasa gute. Ni yero. Rero nawe ndabonye. Noneho kigondo, ikigondo niyo nzi. Kigondo yagiraga amabara abiri, umukara n'umweru. Muraho, muraho neza, mumeze neza? Natwe tumeze neza. Ku mazina banyita Kinora Angelique, ku bari binjira utangabusha, nkaba ndi umukobwa waturutse i Mwoba, ahantu bita muri Byura, nkaba ndi umubeve. Noneho imwoba mbumviya utazaga wivuga ngo ushiremo. Abasaza imwoba. rero bakaza bahita ngo ni Imwoba, ni Imwoba aho bita muri Byura, nkaba nitwa Ibeve. Umuntu wambwiye ejo bundi ngo uzi ko ngo twicaye ngo turateke, ngo n'undi muntu ngo turavuga ngo ariko ngo Kinora ashobora kuba ari umubeve. Ngo noneho ngo yumve ngo ndivuze ngo ndi umubeve, ngo yamavuga ngo uyigomashe ngo ni umubeve. None abantu bakiri mu mashaka, ntabwo ndi umunyakivu, ndi umubeve. Ejo bundi natwe ahantu dutuye bariko bavuga, bariko tuvuga abantu nyine b'ababebe ngo baba bacangamutse, noneho turababara, turababara. Abandi bama bavuga yewe ngo na Kinora nyine, ngo ntuzazibona ngo umuntu umeze nka Kinora ngo wese ni umubebe. Ndi umubeve, umwana w'ikizingo, ahantu bita ikizingo kucambere, aya ikizingo. Rero kuba wivuga ahantu henshi. Ni ukuvuga ngo ni Imwoba iracari kucambere. Ni ukuvuga, oya, ni ukuvuga ngo Byura, Imwoba ni abasaza bahitaga ngo ni Imwoba, ariko ni muri Byura, ikizingo, nkaba ndi umubeve. Umubeve ni uwaturutse Umubebe ni Imwoba. Ni umurara. Oya, umubeve ni uwaturutse muri Byura, nibo baza bita amabeve. Uri umurega. Oya, ndi umunyamurenge, ndi Ahubwo umunyamurenge. Nyine amabeve yose ni abarega. Oya. Kinora ni umurega. Oya, turi beve, amabeve, turi abanyamurenge baturutse muri Byura. Kuzashara ko atari igitangaza. None se none kubera ko abantu bose baturutse muri Byura bagira ukuntu bashabutse? Barashabutse. Ni ukubera iki? Ntidukunda ikintu turiho Ni gukandagira. iki cyabagiye ibubeve, nimba ari ibubeve? Nimba ari muri injanga Byura. nyinshi zabagayo, ngo navutse igihe hari heza injanga, nimba bakaza bampeza isosi y'injanga. Reka Kinora. Ariko ababeve, umubeve ahari uramwibwira. Ii, kandi koko mugira amaraso yanyu. Tugira amaraso yacu kutaza bacangamutse, ntitugira akandi kantu koducanganyikishiriza amaraso usange twarijimye. Oya, tugira amaraso akeye, amabeve. Abanyakivu baraje bantu ni wowe ga Munyakivu. Ariko ngo nawe usa nkaho wigezeyo. Niko Nawe nabibabwiye. urakerebutse neza neza neza, wagira ngo Yewe, uri ni ukuri umubebe. Ntabwo ndi umubebe. Ubu nkerebutse ka. Agiye je nawe ntidukerebutse. Ye baba we. Wewe. Wowe nyine niwe usa n'umubebe. Ahubwo bazatubwire nimba mutarigezeyo. Mushobora kuba mwaravuyeyo kera, ariko nawe umunyonyo wawe uryamyeyo. Aya, cyane baraje. Uzorebe Abanyakivu benshi baba bajabiriye. Muri Byura ntitwigeze tuba muri Byura. Tumwigeze muba muri Byura? Icyo nzi gusa nuko twabaye ku Kabara, ariko muri Byura ntabwo twigeze. Ku Kabara ngaho ni muri Kivu. Turi Abanyakivu n'ubundi, niyo mpamvu ubona twebwe twitonze, tudacangamutse. Aya nawe uraciyekiye, yemera umukuru mutubwira mama aracangamutse. Uyi neza neza ni ibeve wagiye mudaragaro. Meze nkawe. Turi umupangu yabwira abafana tubakubitemo ikiganiro. Ariko wabana ni wa mukobwa wanyu wo kuri Mayina. Ubu nyine noneho sinzongera kwitwa Jeanne, ubu Oya. nitwa Mayina. Mayina. Ni wa mukobwa wanyu mukunda cyane, Mayina. Official. Official. Ariko uziko ako kantu ari keza, ntukongere kuvuga ko witwa Kinura, witwa Mayina Official. Nitwa Mayina, ariko n'abana ga niko basigaye bampamagara ngo nabakatire na Mayina, ntakiri mama ni Mayina. N'abanyagihugu badapfa kubona umwoherereje ringi kwakiye Mayina nayo ya kila siku, tumwihangane ga yewe. Ni akazi, mukomeze murebe turi ba Mayina. Ubu nyine nitwa Mayina Official, ni hano twatubarizwa muri iyi minsi. Cyane. Turaje, twagarutse muri ya sura y'umuco. Twaje. Umuco nasanze iwacu atazi umuco cyane. Yewe, noneho niba bitika. Aya, tugiye kubazanya ibibazo hano. Aha aha twatangiye. Z'umuco w'iwacu, ariko iyo dukora nk'akagemu tugakubitana, iyo tubigiramo, ariko reka tubireke. Tugiye kubazanya ibibazo by'iwacu Ni by'umuco. Igikucu zozobera cya gukuca. Umwana w'igikucu kizakiryana. Kiza kiryana kurakirya. Oya, hano basi. Gukucura aya hati wo babara, ahati wo, ariko kuri iyo bagukubita ngo mu gahaye uzamenya nyine ko Cyangwa bino bya gutya. Gutya ngo kubita. Gutya. Gutya. Gutya nibyo. Twagiye, turatangira. Banza ureke tangire we, banza utangire. Tangira, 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 kuko je ndakumanika. Tangira. Ngiye kukubaza ikibazo co mu muco. Urabona iwacu ruguru kera, iyo umugeni yashakaga, urumva? Yashakaga cyangwa yashakwaga? Yashakwaga nyine, mbese umukobwa, iyo umugeni yashakwaga, aho yashatswe bakamugemurira birya biryo bya mbere, nta na bya kabiri cyangwa gatatu, bya mbere bamushiraga, babyitaga gute? Umukoza mu ziko. Ayi. Twagiye. Urabizi ngaho. Ikindi nkubaza, ese umugeni igihe yabaga yasohotse mu mbere, bavugaga ko bagize gute? Umugeni? Iyo bamukuraga mu mbere, sebukwe akaza akagukura muri ka gakinga bakwicazagamo mu mbere, muri cya cyumba bakwicazagamo cya cyumweru, iyo noneho bagendaga kugusohora babyitaga gute? Babyitaga Uceceke eshaka. Babyitaga kumurerema. Gira gute, gira gute. Oya, banza. Nakwishe. Oya, babyitaga Gira gute gukubita. Oya, banza ke byibuke we, babyitaga Ngo kumurerema. Shaka. Shaka turi umukobezi ndavuga maze guheza urusha. Urabimbwira ariko. Ndabikubwira. Banza ubimbwire, babyitaga gute? Bamwitaga gutwikurura. Kandi ndabizi, wowe wakimbajije nabi kino. Oya, si ugutwikurura. Ntabwo ari ugutwikurura. Ntabwo gutwikurura. No, we ntabwo nkubita utarakimbwira icyo ari cyo. Ndakikubwira, ni ukuvuga ngo babaga bagize bamutinyuye. Gutya. Kubita hano, zana hano. Niswata ni sawa. Oya, shira, twagiye wataka ubwoba. Oya, kuko nta bwoba. wowe ari byinshi urabikubitirwa nabibonye. Icya kabiri ngiye kukubaza, kera tukiri abana, tukiri abakobwa bato ruguru, apana ubu nyine. Apana ubu nyine. Ruguru hari imigozi twasimbukaga, ino migozi ubu nyine abantu basimbuka bari muri siporo, iriya migozi bayitaga gute y'iwacu ruguru? Imigozi irasimbukaga? Mm. None se nyine si umugozi twawutaga nyine umugozi? Oya, igira amazina. Oya ye, nta mazina yagiraga, wari umugozi. Oya. Mwavugaga ko mugiye gusimbuka umugozi. Oya. Ahubwo byibuze iyo uvuga ngo iyo babaga bihishe, mwabyitaga gute? Ariko gusimbuka umugozi byari ugusimbuka nyine umugozi, nta zina Umugozi. bigira. Umugozi ni umugozi, bitaniyeho? Umugozi ni umugozi, si umugozi. Oya, hari izina. Ni nkaho ndi kubaza ibibazo nabi. Hari izina hari imigozi babyitaga, bitaga iriya migozi basimbukaga gutya. Hari izina bigira, hari imigozi igira amazina. Ni ukuvuga ngo iyo mwashaka gusimbuka mwabaga bamukina horo. Kuri ubu. Horo se ni iyi ngiyi yo Oya, gusimbuka? Horo Horo ni ntabwo iyi iyo ngiyi, ni yo guterera umupira, udupira. Ariko hakaba n'uwo gusimbuka, byose ni umugozi. None bacita gute? Ngaho ivuga kisobanurire. Nari nabifashe mu mutwe none nabyibagiwe. Tega banze ngukubite. Uranye wowe ugomba gukubitwa kuko Oya. ubashije ikibazo utazi. Reka none ndaza kukibaza, ndakikubwira. Ehe, ngaho baza kandi. Kino ndashaka ko umbwira, urumva, ibintu bitatu, nako imikino itatu, urumva, iwacu twakinaga. Iya mbere habagamo gukina horo. Iya kabiri habagamo gukina ambuce. Ambuce ni igihe habaga hari inani, igihe habaga hari umuco w'inani. Bugiye kwira. Oya, si ukwira. Igihe ni ukuvuga ngo tuzi ko haba igihe c'umwijima C'izuba. Apana ngo c'izuba. Habaye Habaye igihe, ese ni gute bayita hari? Reka ndabikubwira, hajya kino kintu kitagaragara ukwezi. Ukwezi kwari kutunaniye. Ni ukuvuga ngo igihe habaga ukwezi, nico gihe twakinaga ambuce, tukihisha, abandi bakaza baza badushaka. Uwo mukino narawukunda, narawukinnye. Undi mukino twakinaga ni uwo gukina horo. Horo wayivuze. Navuze horo. Wavuze horo n'ambuce. N'ambuce. Icya gatatu ni ugusimba umugozi nk'uko mwaruvuze. Ujya, ariko uwo nguwo twawuvuze, vuga undi. Ubundi? Undi mukino twakinaga iwacu ruguru, kandi nutavuga ndagukubita. Twakinaga sakwe ruzi, sakwe. Sakwe ruze. Ruze. Nyankeshakina mu irango inda mu ruhara. Iyo ni imigani, iyo ni imigani, uwo ni umugani. Ni umugani ga nyine. Si imikino. Oya, iyo ni ntabwo ari umukino. Ndashaka imikino, ntabwo nshaka ibintu by'ibisakuzo. Nabyo kandi umukino twakina. Oya, iwe si no. umukino. Kugira ngo utereka kunywa. Twagiye kuko nawe wari wazicanye. Tega bakutwate. Oya ye, nagize. Bakugira gutya nyine. Oya ye, nakubabere cyane, naje mbabarira. Aho ikindi mbaza. Mwana we. Igihe umugeni bamugemuriraga, kurumva? Wowe uri kumbaza ibibazo bikomeye. Urabivuga. Igihe bamugemuriraga irya mbere babyitaga gute? Si wakimbajije? Ni iki? Kumukoza mu ziko. Oya, narakikubajije. Wari wakimbajije nyine. Ndakubaza ikindi. Ikindi kibazo, inka igihe bagukoye, kurumva? Tuzi ko ari inka baza bakugabira bamaze kugukwa. Tuyivuge shaka. Mbabarira. Bamaze kugukwa, hari inka bakugabira, hari inka y'ingabirano n'iyindi ndashaka kuvuga. Ese yanka bayita gute? Indongorano. Ariko yakora. Bana we, ushiga. Icyo rero uragishoboye, twagiye. Twagiye. Aho nanjye reka ngo umaze kuri ibyo by'inka. Urabona umuhungu wacu iyo yakoraga ubukwe, uri kubyumva? Hari arakwa. Noneho bamara kumukwa inka ziriya, muri za nka yakoye, hari izo bamugarurira. Ziriya nka bazita gute? Ziriya none se hariho indongoranyo, hariho ingabire. Iyo niyo nari nkubaje, nuko nibyo bakubajije nawe. Ibintu byarakomeza byisha amamarana. Ni ukuvuga ngo iyo ni ingabire baba bakugabiye. Aho ikindi congeyeho ngiye kubaza. Ese igihe umugeni yabaga yabombotse, muri wa mwanya wo kumwakira hakorwaga iki? Hakorwaga iki? Ngo mu gihe umugeni yabombotse, wa mwanya wo kumwakira, baramugemuriraga. Ayibo Mana we! Bara gira gutya. None se Gira gutya, banza ugire gutya. Banza reka numve icyo kibazo neza. Mwabanza umbwire. Umugeni yabombose, kurumva bamugejeje mu rugo, tugiye kumwakira, bamwakiraga. Barakoshanya. Gira gutya, gira gutya, gira gutya. Umugore ni umunyabwo, mama barakoshanyaga. Nawumiwe. Uzi ko uyu muntu kweri Babisize bagiraga gutya. Nawe ugomba kuzirura mu banyinzu. Nazo bagiraga gutya. Ni ukuvuga ngo bakoraga ikigamba, kurumva bamuririmbira ikigamba. Twamujanye, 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 twamujanye. Ha, ese akajya kandi bakazarimba gute? Hari ingwengwe, hari ingwengwe bamwituwe, hari ingwengwe, hari ingwengwe, ariko mwakoze nyine ikigamba muzenguruka. Ari ikiremwa gusezeranya. Banyibukije ibibazo mbaza kinono. Twagiye. Naho none utubazo ndi kumva turi kunza mu mutwe tumeze nk'utw'abana utwonzi. Tumbaze. Ndashaka umbwire amabara 5 y'inka ukuyemo. Oya. Oya, ukuyemo. Tukuremo, oya, tukuremo, mbaza amabara 5. Ngaho mbwira amabara 5 y'inka. Amashe menshi. Iya mbere, yayoberwe ngo ukubite. Hari ikigondo. Iya kabiri, hari igitanga. Iya gatatu, hari Ndagukubita. Mutaka yirabura ihaba. Kigondo, gitanga. Igitanga. Wabivuze. Aho ibara rimwe. Paka 5 bigera. Ibara rimwe bagaho kwezi. Ntaryo vuga. Aho hakabaho ishashi. Ishashi ni ibara. Ishashi, ndakukubita, ishashi ntabwo ari ibara, komeza. Aho hakabaho ese inka yabaga yapfushe bayitaga gute? None se nibyo nakubajije? Isuri. Njyewe ntabwo nakubajije inka yapfushije, nakubajije amabara Ayo y'inka. Ayo yose wowe wayamenya? Atanu Nasi yose. Vuga atatu. Atatu ni ikigondo, Na ni igitanga. igitanga, ni ese ni kihe kindi? Ikigondo, N'uyu igitanga. Nabwo ndagukubita. Oya, reka mvuge atatu, icya gatatu cyo ndacibuka. Igitanga, igiki kandi mana we, niki kindi bitiriraga umwana ngo ni igiki hajya? Na mukara. Ahubwo uyu ni wo gukubita, nta mukara uba mu None mbega numva bavuga ngo dore ya nka mukara. Baro ariko noneho waba inka ya mukara, noneho ejo noneho. Oya, uzi impamvu se mbivuze? Ni abantu bagira inka numvise bavuga ngo zana ya nka ya mukara, ngo mukara. Ntibaza bavuga ngo mukara, cyangwa niba bavugaga gitanga. Oya, gitanga niyo mukara, nyamara na mukara Tanka ya nyamukara. Oya, yivuga. Kameme, ngaho tubwira haba mukara. Banza ukubiza nawe ngo ukubite. Ni wowe ahubwo. Oya. Keza nyoko. Njyewe nijya wakubajije. Kuko nawe wabyishe. Oya, vuga ibara, amabara 3 y'inka, vuga irya gatatu. Yewe, naje ko inama ko n'ico gikara ko simamenya ko ari ta gikara kiba mu Bigondo, bitanga. Ngo bigondo, bitanga, nta bigondo na bitanga, habaho kigondo. Kigondo. Hakabaho n'igitanga n'iyo mukara mugani wawe. Oya, gukara wambwiye ko itabamo. Shiramo irindi bara nyaryo ry'inka y'izu. Nayibuze pi pi, wanyimukira. Ntumwibutsa, ujya ntumwibutsa. Vuga cyangwa utege. Oya. Uravuga? Oya, ndavuga. Nivuge. Nyibutse. No. Oya, ntumwibutse. Nyibutse ikara yewe. Oya, ntumwibutse, hariho ubigo wavuze. Kigondo. Hariho gitanga, kigondo. Wamwibukije ikindi, gaje. Oya, wakwibukije kino, wakwibukije. Twagiye ni Igitare nari nkizi. Ibibazo zose byagiye gute, byari byavuye mu mutwe. Ngaho. Twabajije aho, none ndakubaza, ngiye kubaza kimwe caha Nairobi, ese igihe babaga umugeni Banza reke kubaza, gitanga n'ibara risa gute? Igitanga nk'iriya ntebe. Oya, iriya ntebe se ko barayibona? Vuga ibara wowe nyine ubwira abantu igitangira sa gute. Ni yero. Rero nawe ndabamye. Noneho ikigondo niyo nzi. Ikigondo yagiraga amabara abiri, umukara n'umweru. Umweru. Ariko Naho kibamba? Kibamba sinyizi. Kibamba yagira, kibamba niwe mukara n'umweru. Kibamba Ngiyo n'umukara ngiyo. Kibamba n'umukara Jewe n'umweru. bizinga simbizi. Simbizi byinga. Naho Twagiye. bita nani yasaga gute? Noneho none ikindi ngiye kukubaza. Reka mbanze kubaza sha muri Kenya. Ese ubukwe mukora ubukwe bukarangira, ya nzoga ya nyuma ababyeyi b'iwabo n'umuhungu baheza iwabo n'umukobwa bayita gute? Aki ndayizi we. Ayi. Ako ni akabazo katugora. Kavuga. Bayita gutwikurura. Ayi! Nibyo. Cyangwa agacangwa cyangwa agagira agashengura agacuma, agashengura cuma. Ibyo ni ikinyamurenge. Ni agashengura cuma urajye kose. Oya. Ni ugutwikurura. Si Tubaze abantu. ugutwikurura, habaho inzoga yo gutwikurura, hakaba niyo gushingura icumu. Ishingura icumu niyo ni isindikiza za nzoga zose zatanzwe mu bukwe. Ntabwo iyo gutwikurura iba iri ukwayo. Oya. Iyo gutwikurura Wowe wambajije, wowe uri kumbaza nabi. Yambajije ngo inzoga iwabo n'umukobwa bahereza iwabo n'umuhungu, siko wambajije? Ya nyuma bayita gute? Noze nuzi ko iyo bagiye gutwikurura aribwo baterura, twibukane hano mu mujyi, tuzi yuko baza bazana ikesi ya fanta bagiye gutwikurura? Aho. Siyo baza bazana Aho naho canga isoda kirekire si ico gushengura icumu. Ndabizi. Ni agashengura cumu, nimba ari agashengura cumu uyu mugore ku muntu yamukubita. Kandi aho ikindi mbazi, iyo ndeba akandi kantu nubaza kagoye. Iyo ubyaye umwana wa mbere, iyo ubyaye umwana wa mbere, bakwita ko ubyaye iki? Imfura. Uzi ibitekerezo byaje nari mbishize mu nka, ngiye kuvuga ko ari iriza, none ndagukubita kwica. Oya, ahubwo wowe ikibazo uri kunyiba. Oya. Uri kunyiba, uri kwanga ko ngukubita. Oya. Kunyiba. Oya, twagiye mamara, tugiye mu gutsinda. Mwana we. Twinjira mu Aho nafashwe. Igihe hari igihe wabaga washatswe ugasanga nyokobukwe cyangwa nyokobukwe wo mu yindi nzu yitwa mukobwa. Kurumva igihe wowe washaka kuvuga ngo umukobwa wamwitaga gute? Umurobanuro. None turakimenye. Aho ugasanga nyokobukwe cyangwa undi afitemo akazina k'akayingiro, kayingiro kajya twashebeshaga ifu, ati mbona hurure, bakitaga gute? Agasheburuzo. Mamara. None se wabuze Ni agasheburuzo. None se watsinda gute akayungiro? Zose ni agake. Agasheburuzo. Agire. None bakita gute? Akayingiro, agashebesho. None se hako nabitora byose ni kimwe. Ay, ay. Agasheberesho. Ubu maranye impunzi zo mukubita mwinshi kanama kubaza ikindi cya gatatu tubwire muri uwo mwuka aho. Ese ikindi aho ingurube, umuntu wasangaga ba sebukwe bafitemo Izina ryitwa akato ngo ingurube. Ingurube ari ukuntu nyine bagiragamo, kuko mama hari ukuntu numvaga sindamo. None iyo ngurube woyita gute? Ingurube usanze nyesoba uko ari mu izina ry'ingurube. Utsindwe na ngurube. None barukunduga wasanze harimo izina ryarije gusa Niba n'ingurube. nguru nka nguru. Oya, harimo izina. Kino wari izina wabonamo ngurube. Rirahaba. Ngurube se rwaba ari izina wowe nawe mbazi amazina nyine, apana ngurube. Ngurube se waribona? Ingurube sindikubwira, sindikubwira. Uzi gutsinda Byarizi kwayo. Ingurube ryayo. Usangamo nk'izina witwa ngurube. Buriya gutsinda ni ibintu uhimba. Sibyo rata? Uwo bihimba ngo? Muhimba niba ari ingurube nkayita nka se, niba yitwa sengurube nkamwita seheni. None se ingurube igahinduka ihene ariko mama wagiye ureka. Noze wamugambwira ukuntu nawe wamutsinda. Uwo musinda inkurungu. Ni ukuvuga ngo harimo izina ngurube, usinda inkurungu. Mama yapfaga kubona ingurube ngo nimo kubita iyo nkurungu. Ariko ririya tsinda naryo ryari igitangaza. Nk'inkurungu yabaga yikuye. Uzi utekereza uti iyo nkurungu, ako kazina k'inkurungu. Bagahimbye. Bagahimbye bagakuye, nimba ari ingurube ngo ni inkurungu aho. Ngatsinde ibishimbo. Hano ibishyimbo menya mbi ibishyimbo. Tsinda ibishimbo, ibishimbo reka tukoroshe tuba twataguza hano hanze buri kanya, buri busaha, buri segonde ibishimbo tuba tubyataguza buri kanya. Tsinda ibishimbo. Numva nka iryo zina ndizi we. Urabizi. Nanjye ndumva ndizi mu mutwe. Urabizi. Ibishyimbo baritsinda ibigori se? Ibishyimbo bitsinda. Mu bishimbo babitsinda inani. Ibigori. Babyita ibiharage kumva. Bahita bicara mu giswahili. Maharagwe. Nanjye reka nkubaze sha, gutsinda ibikombe babitsinda ute? Ibikombe. Nanjye ni ibikombe. Ibikombe babitsinda ute? Ibikombe. Nubinanirwa ndagukubita. Ibikombe. Ibikombe. Igikombe. Ikintu kirimo igikombe, nk'izina ririmo igikombe nyine, usanze nka ba Uko nyokobukwe. kirahaba. Rirahaba, ndarikubwira. Harimo Ba nyokobukwe. igikombe? Harimo nk'igikombe. Baritsinda ute? Ikimweshano. Wakubiswe, oya samani, tega tega. Igikombe bagitsinda gute? Bagitsinda ibisahani. Dore. Gatubwire. Igikombe bagitsinda ngo babitsinda ni ibisahani. No, ni serious, babitsinda umuntu ufite izina rimwe nyine rimwe igikombe babitsinda ibisahani. Kandi njyewe muzi umuntu azaja uza utsinda ibikombe akavuga ngo umusingizi bwa bisahani. Ni ukuri ko Imana mama. Zana ngo ukubite nawe wankubise hano dore ukuntu ari kumva. Dore habyiye. Ni ukuri ko Imana kubera ishi se waranaranyica twagiye. Ikindi cyo gutsinda umukobwa, aya namukubwiye umukobwa, umuhungu yamutsinda ute? Umutabara. Kandi uzi umuntu uzi ubivuga. Umutabana. Wa Umutabana. Mutabana wanje namabakozi avuga umutabana wanje. Umutabana. Iki cyose cyo wakina. Nawe niho niwe nagikopeyeho na mukecuru iyi ntuzivuga ngo abatabana Ngo banje uko basenze umuhungu. Kinongeye kukubaza ikibazo biri seri, nukinanirwa noneho dutangire dukubitane gutya. Ndaziguha uzihane. Kino ndashaka ko umbwira ubwoko bw'ibiti bitanu. Bitanu. Byabaga iwacu. Ndabizi. Pana hano mu mujyi. Abe ni 10 nubigeze. Vuga twumve. Icya mbere habaga umugete. Kurumva iwanyu yarahabaga. Icya kabiri twagiraga inenda, inenda niyo yabaga iwanyu. Ndayizi eh? Icya gatatu twagiraga umukarati. Umukarati ni wenzi. Icya kane twagiraga akavunja. Icya gatanu twagiraga umuringoti. Umuringoti. N'ikaratusi. N'ikaratusi. Ibiti byo biroroshe, ibiti byo. Biroroshe. Ibiti byo. Nanjye nzi ko ngiye kubigukubitiraho nkagukubita nkasanze Ariko ubizi. uzi ko navuye ejo bundi 2021, 2011. Ngaho Nibwo mbaza. nari mvuye ruguru. Mbaza. Twagiye mu bintu tubijanye no gutsinda. Gutsinda kandi gutsinda uri kunshobora. Oya, twatsinze uyu munsi. Wotsindira amata uhuye na sobukwe witwa Sembata, Sembatama, Sematama nawe kera haba harimo amata. Oya. Ndi imbere y'Imana, Sematama. Harimo amata. Kera uko harimo amata. Harimo amata. Bita amajipo. Sematama harimo amata. Sematama, amata arimo, tiwora urivuga kuko keraga. Harimo ma yama y'amata. Yama. Nako yata. Kera kurya kera mu nani kera uba Mu wasinze, ni gute wakwita amata? Hari nka yitwa nka Sematama numwita. Wamwisaze amajigo. Mama, niko Oya, wamusize. oya, amata, reka nkwereke amata. Amata noyita umubanje. Iyo kimaze gukubita kuko kwabyira, reka nkubite Waswase. Ukube swase. Biba bipfuye. Twagiye. Ngo abanza umbwire. Amata. Amata. Amata bayatsinda ngo ni umwerero. Umwerero urawuzi? Kandi ndabizi we, ibi bintu bari kuvuga. Uzi ko uri kubisubiza bityo nkahita mbyibuka nyine ko mbizi. Ni ukuri ndabizi, umwerera ndawuzi. Aho. Ariko umwerera ni amata y'inshushu. Umukobwa umukinyamurenge uramuzi kumutsinda? Sinakubwiye ko ari umurobanuro. Ico noneho nico kintu nabonye. Ico kintu nyine nico nabonye washoboye. Aho, reka turebe ibigori. Ibisakwama. Urabizi ibigori noneho nibyo kitamenye. Ibisakwama ndabizi. Reka ndebe ikindi. Izina Nyamwiza ugiye kuritsinda waryita nde? Nyamushoga. Ndibuka kaka yewe bakabyara bama ni bashoga, bakazamwitwa yari Nyamwiza, yari bashoga, bakazanakumita Nyamwiza. Kuvuga ko atari ibintu bigeze. Ariko ntabwo nshoboye gutsinda. Ushoboye gutsinda. Nzoja muri ariya marushanwa ni Yo papa gutsinda. Regent wayateguye. Yo gutsinda. Bamwe babazaga abagore b'abanyamurenge iby'iwacu ruguru. Benshi bazotsindwa hasi. Oya, mbonye ahubwo niba nshoboye gutsinda, kandi gutsinda nibyo byari ko bigora abantu benshi. Aho, ikindi kintu, wonsindira igitambara. Igitimbirizo. Ngo ni igitimbirizo, ni igitimbizo, hapana ngo ni igitimbiririzo. Icyo kwitwa wongeraho icyo ni ikinyabage aho. Reka ndebe ikindi kintu nokubaza cokugora. Oya, gutsinda ndabishoboye. Rekana no gutsinda mbaza ibindi, kuko gutsinda nasanze mbishoboye. Komeza. Aho ese ni ikihe kindi nobaza? Mamara. Umugore mushatswe hamwe, abagabo banyu bavukana aba ari iki kuri wewe? Umugore dushatswe hamwe, mpite mbikurura, umugore dushatswe, abagabo bacu bavukana. Bavukana. Ni mukeba wanje. Ako noneho ukora akamenya. Nawe ako sinakayoberwa. Akikura akamenya. Aka ko sinokayoberwa. None ese ni ikihe kindi nari ngiye kubaza mu bijanye na ruguru? Baze dusome. Reka turebe utundi tuntu tubwira, tuje mu bisakuzanwa. Ibyo ndabizi cyane. Ibisakuzanwa. Ndabizi. Sakwe. Soma. Aho bahita bavuga ngo soma, mwebwe bakavuga ngo soma, twe tuba tuvuga ruzi. Soma. Ruze. Ni soma. Keke yari iwanyu, twebwe iwacu mu Rurama yari inani. Mu Rwanda ni soma. Subira uvuge iby'iriya munani. Hanyuma mvuge gute? Muco hagati, sakwe, ruze. Ruze. Nyampe ahiye umugongo. Ko? Nyampe ahiye umugongo. Urusenge. Nyampe yahira umugongo. Tuzi ko urusenge ruzarusha umugongo. Ni urusenge. Sakwe. Ruzi. Mvuye guta nyogokuru umuzima ngaruka inyuma. N'ivu. Lakini- Ndakizi sakwe. Soma. Aha, nyanke shake na mwirango. Inda mu ruhara. Ikindi ni ikihe? Sakwe. Soma. Mvuye guta nyogokuru angarutse inyuma. Simaze kukikubwira. N'iryovu. Si N'iryovu. iryo vu. Se ni ikihe kindi mbaza mamara nawe? Ni ikihe kindi mbaza? Twagiye. Siko nanjye ndi kubyibagirwa. Bashatse tubyibagiwe. Ibisakuzo ntabyo nzi. Kubaza igihe umugeni yajaga iwabo, babyitaga gute? Guca mu irembo. Ayaye, igihe uguca mu irembo ni igihe wabaga wakoze ubukwe. Uku twe tuba duca mu irembo, none se ruguru haba guca mu irembo? None se harakora haba nyine. Ayiwa, iyo utaguca mu irembo bazaca haruguru mu irembo. Noneho ndahuma. Urava mu rurambo uje guca muco hagati mu irembo. Mamara wagiye ureka. Cyangwa uve mu Minembwe uje mu Rurambo guca mu irembo. None se wambajije gute? Ndakubajije ati ese igihe umugeni yaba yaramaze gushaka agasubira iwabo babyitaga gute? Agiye kugira gute iwabo? Nibyo ntari kumenya. Agiye kugira gute Agiye iwabo? kugira gute iwabo? Ibintu ari bibiri. None se nyine hariho amoko abiri ugomba kubisubizamo. Hari igihe yasubiraga Wowe iwabo. Ahubwo nari kubaza ikibazo ngo gishire, sibyo? Reka nkubaze ikibazo gishira. Nuko hari igihe umugeni yagendaga iwabo akeneye guteka mu wiwe. Uragishubije icyo wari umbajije. Ugishubije gute? Niba kagiye gute? Kagiye kuzana nyine ibirungo. Niryo zina baryitaga. Niba kagiye kuzana ibirongorano. Babyitaga kuzana ibirongorano. Babyitaga guca mu irembo. Oya. Oya, ceceka, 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 ntubivuge. Guca mu irembo ni igihe wabaga wagiye kwiyerekana iwanyu n'umugabo. Aho ariko tubiyerekanaga twebwe. Ndagenda kuvuga gahunda nshaka. Oya, twese twashaka iwari. Kuko turavuga umuco, reka tuvuge ku muco. Iyo wagendaga iwanyu wabaga wagiye gutwikurura. Oya. Ariko uyu mugore uko noneho iwe uva mu hagati ufite imyaka ingahe kugira ngo ibyo bintu byose ubyibagirwe? Undushije ururimi kandi atari wishe byinshi. Banza umbwire, iyo umugeni yasubiraga iwabo kujya kuzana ibirongorano. Aba yagiye gutinyuka. Aba yagiye gutinyuka. Ni ukuvuga ngo ari igihe asubira iwabo agiye kuramutsa. Irya mbere uja kuramutsa, tuje guca mu irembo uja kuramutsa ukamara igihe gito. Igihe wamaraga igihe kinini ni igihe wagiye gutinyuka, nicyo gihe wamaraga imyaka 2 cyangwa umwaka. Ukaza hano bya bintu byose uja mu wawe. Uja mu wawe. Nari nabyibagiwe. Wabyibagiwe. Ariko ndabizi. Ni 2. Ni 2 barabimaraga. Waragiye gutinyuka. Abana b'inaha, reka dushimire inshuti zacu. Mbabaza kanyuma. Ibigori bitarera neza iyo ugiciye nyine ubu kiba cyita gute? Umubeya ndakizi. Umubeya. Ichico kiravivuye. Na hano uza kugura ikigori asanga kiteze neza ngo no no umubeya. Tubaze. Ico kiko sawa, tubaze ikindi. Hari ikindi uzi wakuriye muri Kenya? Mfite ikindi kibazo njya kukubaza. Iyo ruguru umuntu yasaruraga, urumva? Kwa kundi yakoraga akazu gutya mu murima. Babyitaga gutya. Yamanikaga umwanya. Naho iyo imvura yaguye igaca imyobo ahantu ku musozi bayitaga imyobo. Si imifureje. Imvura yaguye igaca imyobo. Agasaduka gutya. Si imifureje. Ni umuvu. Babyitaga gute sha? Imikuku. Imikuku kandi ndabizi we, ni ukuri ndabizi imikuku. Iryo jambo imikuku ndarizi. Kuko ari imvura yagendaga ikazigenda isimbuka igakora nyine igakora nk'umusozi. Utwatsi iyo wajyaga nko kubagara utwatsi twagufataga. Ishisha. Amashisha. Yo ni ishisha. Turazizi. Noneho hano muri Kenya nta shisha rihaba. Birahaba ishisha iyo ugiye kwina umwana ntuzi kuri cari rekaza ari gufata. Kaza ari gufata gutya. Murumva guys, turacatwibuka ibintu by'iwacu. Biraryoshe. Iyo tubigezemo hazaba gukubitana nyine, ariko nyine biba biryoshe. Biza bituryohera tugakenera ngo twibutse n'abana noneho batabaye ruguru iwacu kugira ngo babashe kubimenya, bazakure babizi niko kwisi. Turabashimiye. Kandi mukomeze mudukorere subscribe, abantu batarakora subscribe. Mukomeze mudusharingira ibiganiro kugira ngo bigere no ku bandi batarakora subscribe, bakomeze binjire. Dukeneye abakristo benshi, muduteze imbere, tuzadukomeza tubazanira ibintu byiza. Turabakunda. Turabakunda ba Mayina Official. Uyu munsi twango twabaye ba Mayina, ayandi mazina. Ayandi ni Mayina. Murakoze nyabuna mudushigikire. Mudushigikire. Turi mu kubwira abantu buri munsi mudushigikire, mudushigikire. Dukeneye kuva kuri iriya magana. Dukeneye kuva kuri magana tukagera ku bihumbi. Ku bihumbi. Ubu ke turagwana n'ikintu cyitwa ngo ni amasaha. Ni ukuvuga ngo nuzodushiramo ikiganiro uzureka gishire. Kirebwe gishire. Gishire nibibe na ngombwa mu mwabo w'ishaka ugisubizemo. Gisubizemo. Gikomeze ukande muri cano hazahavamo kimwe hajamwe ikindi kugeza ku canyuma wongere utangire. Mu mwabo w'ishaka turabingize mudushigikire. Mu mwabo w'ishaka turwanye ari amasaha turebe ko tuyageze. Turabakunda. Turabakunda cyane abantu bo kuri Mayina Official n'abari kwinjira. Turabakunda. Cyane. Murakoze cyane. Bye.